urihe kuzo urihe urihe ndagushaka ngushakira ibyiza singushakira ibibi urihe ye baba we Jacobi maginga yangaya arimo arakurikirana imirimo yo mu gihe ikintu cyanambabaje cyane kurenza ibindi Jacobi mu gitondo arabyuka agatunganya umusarani Jacobi ni umwe mu bantu ariko The Ben arindi muye Jacobi yari umwe mu basore bazi kubyina neza muri iki gihugu cy'u Rwanda ibihe byiza kuri mwe mwakoze subscribe kuri Kasuku Media TV uyu ni wa muhungu w'abanyarwanda cyiswe wa mipango icyogere mu nkuba umwami w'abagore ngira ngo nkuko maze kubimenyera hangamba niceye bahita kuri Kabyindi icyo shaka kubagezaho maginga ya ngaya wenda nuko mwagiye mubona saga nyinshi cyane zigenda zivugwa hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga dore ko saga y'uwitwa Nyarwaya Innocent cyangwa se Yago ibaye nk'iyahagaze cyangwa se nk'iyarangiye akaba harajemo saga y'uwitwa Mugisha Benjamin uyu nguyu akaba azwi ku kazina ka The Ben ariko noneho hari ibindi bintu gena bashije kuvumbura maginga ya ngaya byatumye nicara ngaha nkitereka kuri Kabyindi kugira ngo mbashe kuba nabibagezaho ati bimeze bitere umusore bita Jacobi cyangwa se Yakobo Jacques baramuzi cyane yagiye abyina mu matsinda menshi cyane hano mu gihugu cy'u Rwanda arimo za Good Guys za Bad Boys Jacobi akaba yarigeze no kubaho umuhanzi wa mbere uzi kubyina hano mu gihugu cy'u Rwanda ubwo yarahatanye n'abitwa ba Orvis n'abandi Jacobi rero maginga ya ngaya abantu bakomezaga kugenda bambaza ati sijeswe izo mipango wazadukora ibishoboka byose ukatugeza ku makuru y'uwitwa Jacobi ndababwira ni mwebwe mutuze mutimaze nzabagezaho amakuru mu kanya gato rero gashize nibwo hari yagiye gusohora indirimbo hari yagiye gusohoka indirimbo bita Sikosa ya The Ben n'umuhanzi Element ndetse na Kevin Kade amakuru angeraho yo si meza na gato y'uyu muhanzi bita Jacobi maginga ya ngaya ku makuru mfite atari hivumbi nuko ariwe ushinzwe imirimo yo mu gikoni mu rugo rwa The Ben na Pamela ndetse nibijyanye n'amasuku isuku n'isukura ndetse n'imirimo yo mu gikoni ibijyanye no guteka kugaburira abarushinze vuba ndetse kuva aba bantu babiri bashakana uwitwa Jacobi ntago yigeze atuma uru rugo rushaka undi muntu wakurikirana ibyo bintu ugomba ngerageje kuba nabishyira mu mvugo ivugitse kugira ngo wenda hatagira umuntu uza kuza kuvuga ati wenda Jesu izo wa mipango ajonjora akazi abagira ngo yumvikanishe ko wenda hari imirimo igayitse oya nagira ngo mbamenyeshe umurimo Jacob akora Jacob kwa The Ben ni ubikurikirana no kuvuga ngo banaretse gukomeza kujya bamwita izina Jacobi basigaye bamwita Yakobo izina Jacques nano ngo banarikoresha bavuga Yakobo kugira ngo bakomeze bagaragaze neza kuyu musore nyine izina Jacques uramutse uri mwise waba ugiye kurema ikindi kintu kitari cyiza ku buryo ashobora kujya ashyira umunyu mwinshi mu biryo cyangwa se wenda akazana birimo urusenda ariko namwe mujye mumbabariramo Jacobi ni umwe mu bahanzi baririmbye indirimbo twakunze cyane Jacobi yari afite indirimbo bita bahita ngo iki urihe ndagushaka ngushakira ibyiza singushakira ibibi urihe ye baba we Jacobi maginga ya ngaya arimo arakurikirana imirimo yo mu gihe ikintu cyanambabaje cyane kurenza ibindi nuko uyu musore ngo ni Jacobi ni umwe mu bantu bari barakunzwe n'abakobwa yari yaratwaye imitima y'abakobwa batari bacyano mu gihugu cy'u Rwanda ariko Jacobi mu gitondo arabyuka agakoropa Jacobi mu gitondo arabyuka agatunganya umusarani
Jack, numwe mu bantu ariko The Benari ndi muye Jack yari umwe mu basore bazi kubyina neza muri iki gihugu cy'u Rwanda. Wenda impano yo kuririmba ntago yari ayifite, kuko sinange wagiye mbivuga, byagiye bivugwa n'abantu benshi, ariko baza kuza kumwimurira hakombye kujya impano yo kuririmba, bashyizemo impano yo gukoropa no gukura. Jack B ararindimutse koko, mwoka byaramwe koko umuntu wahoze ari umuhanzi twemera mutabarize Jack B, tumukorere kotizasiyo, ni ukuri kw'Imana. Njyewe ku munsi w'ejo nagiye kwa The Ben ndakomanga ngira ngo wenda naza kugukingurirwa n'undi musore, nza kubona mbona Jack Baje n'ipantaro yayigunnye n'ibirenge biriho za omo, aza kuza kunyingurira igipangu. Aje kunyingurira igipangu, noneho numva barimo baramuhamagara ngo Yakobo nabakabyara. Uyu musore nari muzi ku izina rya Jack B, nyuma baza kumwita Jacques, batangiye kugenda bamwambura umuziki. None ubageze kuri Yakobo koko, Jack B asigaye yitiranwa na ntuza ahangaha ntuza. Yewe data we, umva babwize ukuri. Ikintu cya mbere cyambabaje, twari twicaye muri saro, ngiye kubona mbona bari batetse pate jone n'amashaza. Jack B niwe usigaye yirirwa atekera The Ben n'amashaza na pate jone kuku, bakajya banamutuma umunyu, nabo banamutuma cyane. Urumva kwa ba The Ben haba ari ibisore byinshi biba byaje kwakina PlayStation, bya bindi mwumvise ngo yirirwa akina na Bruce Melody yaje asanga arimo arakina. Noneho haba ari ibyana byinshi cyane, byinshi bifite n'inkweto zinuka, ibindi bifite mu maha harimo atarimo harahumura neza, biri aho ngaho bikajya bituma Yakobo Jack B bimutuma ngo ariko Yakobo ngo nta munyu ngurimo, bakaza n'umunyu ngaho ngwino ukarabya abantu. Yakobo we, Jack B akaza akarabya abantu. Nabonye Jack B uburyo asigaye angana, nanjye mpita nemeza neza ko yagakwiye kwitwa Yakobo. Uyu musore birababaje cyane, birababaje kandi ntago ari ibintu byiza na gato, ni ukuri kw'Imana. Mfite studio yitwa Kasoko Records, Jack B njye mwemereye indirimbo esheshatu z'ubuntu imbere y'Abanyarwanda, ngenda zemeye ndazimukorera ama audio, namwe nimba mubishaka mushyireho akore na video, ariko agaruke muri top 10 y'abahanzi nyarwanda nkuko kera byahozeho, ave guteka pate jone n'amashaza kwa The Ben. Nyuma yaho jyewe ndimo nataha, nagiye kumva numva baramuhamagaye ngo Yakobo aritaba ngo jya kugura ibihumyo n'imegeri ngo mu isoko rya Ziniya. Ndiherera ndarira ndavuga koko, Jack B twari dusanzwe tuzi nk'umuhanzi ukomakomeye wagiye abyinira amakampani akomeye cyane nka za MTN, niwe basigaye batuma kujya kugura imegeri. Ibi bintu ntabwo bimeze neza, ibi bintu rwose abahanzi nyarwanda barangira nabi mu buryo bushoboka pe. Ariko ikindi nabo, ikintu nkunze kubwira abahanzi, mwokabyara mwe mujye mukora ibishoboka byose, mwiteganyirize mushaka imirimo y'amaboko ivunanye, ariko mubone amafaranga azatuma mu gihe utari hiti ubasha kubona ukubaho nta bicucumwe. Nubwo wenda ndi aha ngaha ndimo ndababazwa n'ukuntu mubayeho, ariko nimwe mubyitera byose mukabona amafaranga yose mukayarangiza mujya kuyacumitira. Nonese ugira ngo byenda bibeshya, ndabeshya. Simvuze ko Yakobo ari byo yakoze, ariko nanone simbwiye kure yabyo. Guys, ndamutse mvuze ibi ngibi rwose bwakwira bugacya. Mumbabarire nigendere, ariko iyi ngiyi ibaye parti ya mbere. Ubwo ni wabona episode 1. Ngayo nguko rero, iyi ni Kasuku Records. Narimbye bajye kuko ko dufite studio. Nari nkavuzemo ariko nyine mubwibuka ko dufite studio, kandi abashaka kuza gukoresha indirimbo iwacu rwose indirimbo n'amafaranga make cyane, wowe uzampamagare gusa kuri nimero ya telefone. So ngayo nguko rero, iyi ni Kasuku Media TV, mukore subscribe cyangwa murorere.